Urukundo rwanjye rwa mbere episode ya gatandatu. Ubushize muri episode ya gatanu y'inkuru urukundo rwanjye rwa mbere, Runea yatubwiye ko yavuje ya nshuti ye ndetse akagerageza no kumwitaho nk'umuntu urwaye, aho yamuguriye icyo kunywesha imiti. Yatubwiye kandi ko ubwo yari ari gutegura amafunguro yaganiriye n'umwe mu bakobwa bakoraga iwabo, nuko umukobwa amubwira ko nawe ababajwe n'uko umukunzi we arwaye. Ubwo yavugaga ko ubonana ari umukunzi we, ngo icyo gihe ibyo byababaje Runea cyane. Wakibaza icyo uyu munsi Runea dushishiye? Burya si kenshi abantu bashobora gutinyuka ngo baganirize ababyeyi babo ku bintu biba bibahangayikishije, kuko bamwe mu babyeyi baba bataganira n'abana babo ku buryo baba inshuti, dore ko ari ryo banga rya mbere ryatuma umwana wawe cyangwa urera akwisanzura akakubwira ibimuhangayikishije. Runea rero we ngo yakundaga kuganira na se, yaje kumwegera amubwira ibyari bimuhangayikishije. Umutege amatwi akubwire uko byagenze. Nakomeje gutegura amafunguro, nuko nka saa saba aza gutungana. Nayishyize muri porte manger, nuko mpamagara Martin ngo yanshyirire bunani. Yaraje, nuko mu igikapu nari nashyizemo ya porte manger, imidaho ya kizungu, amakanya ndetse n'amasahani, maze ndamuherekeza. Ubwo twari tugeze mu irembo, naramubwiye nti, Martin, uramenye ntugire uwo ubwira aho ugiye cyangwa ube wavuga aho uvuye. Humura rwose, ariko se ubundi Runea, bariya abasore musanzwe muziranye ko ari ubwa mbere nimbonye muvugana, cyangwa hari umwe muri bukunda? Niba hari uwo ukunda muri bo, uramenye nta bukunda witwa Bunani, kuko Jacqueline mwabipfa. Ariko se Martin, kuki umuntu wese ugirira undi neza muhita mubyitiranya n'urukundo? Njye nigeze nkubwira ko nkunda Bunani? Njye byanyu simbizi, gusa uko nabibonye nabonye wagira ngo hari akantu hagati yabo na bariya abahungu. Wenda sinzi uwo ari wo muri bombi, ariko bibuka ko ntari umwana. None se kabiri kangahe bajya murira ibyo kurya? Martin, ndakumva rwose. Jya aho ngutumye, cyangwa niba utabishaka umbwire nigireyo. Aha, yewe dore ndagiye ho kagira inkawe. Nahise mvaho nuko nerekeza mu rugo. Nubwo nanjye nari ntaramenya impamvu ndi gukora ibyo, numvuga koko ibyo uwo musore avuga bishobora kuba bifite ishingiro. Ariko nanone numvaga ntazi niba koko nkunda Bunani cyangwa se ari ukumwitaho bisanzwe. Nahise narira ibyo kurya ngo nsamure, kuko numvaga nshonje. Naruye byinshi kuko numvaga nshonje, ariko nakozemo nk'ibiyiko bingahe numva ndabihazi. Nahise njya mu bwogero, nuko ndangije mpita njya kwisomera ibitabo ari nako nsubira mu masomo. Bwari nze bwira ntarava mu cyumba cyanjye. Data yanyitagaho cyane kurusha uko mama yabikoraga. Akenshi iyo data yavaga ku kazi yahitaga nsangaho n'abaga ndi hose akansuhuza. Kubera iyo myitwarire ye rero byatumaga mubona nk'inshuti yanjye, nagisha inama kandi nabwira ibindi ku mutima hafi ya byose. Nyumva akadomo rwa. Ubwo yansangaga mu cyumba cyanjye yasanze nihebye cyane kandi binagaragara mu maso. Yahise akurura agatebe kari hafi aho, nuko aranyegera. Yarambwiye ati, mwana wanjye bite ko umuntu wasoherewe? Papa, nanjye ntabwo nzi ikibazo mfite. None se byagenze bite? Papa, ntabwo mbizi. Mwana wa, rwose uri kure, maze umbwire ikibazo ufite, sibyo? Papa, hari umusore nsigaye nirirwa ntekereza ndetse nkarara mutekereza. None se mwana wanjye, ubu mutekerezaho iki? Akenshi mba nibaza uko ameze kandi mba numva nahorana nawe. Ikindi kandi mba numva naba ahari, kandi nkumva nibwo nagira ibyishimo. None se uwo musore uba wumva umukunzi? Ntabwo nzi igisobanuro cy'urukundo papa, na narimwe ndakunda. Gusa niba ibyo ari bimwe mu bimenyetso byerekana ko umuntu akunda undi, wenda wasanga mukunda. Runea mwana wanjye, ubu ufite imyaka 16 y'amavuko. Imyaka nk'iyo ishobora kuba yagira uruhare muri ibyo byiyumvo ufite aka kanya, kuko iyo myaka kenshi ikurura iruhu irimo kumva yifuza kugirana ubucuti bwihariye n'uwo badahuje igitsina. Ibyo rero si ikibazo. Ikibazo kijya kibaho ni uko ibyo byiyumvo bishobora kugutwara buhumyi, ukaba wakwisanga watangiye kugengwa nabyo hamwe mu butabaho utari kumwe n'uwo muntu.
icyo gihe hari igihe umuntu nawe atangira kubona ko kuba wamureka bitashoboka maze akaba yagukoresha icyo ashaka cyose. Mwana wanjye rero ndifuza kumenya uwo muntu mbere y'uko umukunda byimbitse. Ibyo bizakurinda kuba wababarira mu rukundo. None sinamumenya nte koko papa. Erega ashobora no kuba afite umukunzi. Niyo mpamvu nanjye nagusabye ko wabanza ukamenya uwo muntu kugira ngo utamwimariramo kandi wenda atazigera gukunda. Urumva ko rwose nta kindi byakuzanira uretse agahinda gasa. Mwana wanjye, ngaho reka nkuzanira ibyo kurya maze urye duke, si byo? Nashimishijwe n'icyo kiganiro nari ngiranye na data, nubwo numvaga kinsubije inyuma uruhande rumwe. Ariko kandi numvaga mbere y'uko nkunda bunani, dore ko nabonaga ariyo nzira ndi kuganamo nzabanza mumenye byimbitse. Ibyo kandi numvaga atari ibintu bizamfata akanya gato. Nahise ntangira gusa n'umwikuramo gake, nuko mfata amafunguro ndangije ndaryama. Mu gitondo nabyutse nitegura kujya kwiga, ariko nifuzaga kujyayo maze kubaza Claude uko bunani yaramutse. Ikindi kandi nifuzaga kongera gusaba Martini ko yaza kunshyirira ibyo kurya bunani, ubwo ni ukuvuga saa sita. Nanone nagombaga gusiga nsabye Jacqueline ko yaza guteka byinshi kugira ngo abone n'ibyo akuraho ingemo. Abo bombi nabasabye ubwo bufasha barabunyemerera. Data yahise ampamagara, nuko ndagenda ariko ntabonanye na Claude ngo mubaze ko bunani yaramutse. Ibyo rero byatumye ntangira guhangayika kuko nifuzaga kumenya niba basi yorohewe. Ubwo twari turenze irembo twahuye na Claude azanye amata, nuko mpita nsaba data ko yareka nkavugana n'uwo musore akanya gato. Yahise ahagarara, nuko nsohoka mu modoka nsanga Claude aho yari ari, nuko mubaze ko bunani yaramutse maze ambwira ko yorohewe kandi ngo yamutumye ngo ansuhuze. Nahise numva nduhutse, nuko nsubira mu modoka. Nyumva akadomo rwa ntukicwe n'irungu.